Clement ikibazo cyamubayeho noneho kibi ese ko n'abadefanseri burya ntibagira amasoko nk'aba bagira amasoko noneho ikibazo cyabaye kuri Clement kibi saison ya nyuma muri APR Football ntabwo yamubereye nziza. Faustin twese iyo tugiye kuvuga hano bakinyi nabo tuvana hanze baza yakinaga ukabaza championnat usibye no imikino iheruka yagize n'urwego ruri hasi ugasanga imikino ya nyuma ya championnat yakiye imikino mikeya muri sezi ishize yabaye iki imvune ese yarakize yivuje baramubaze byose nyine medical ziragaragara ubwo amakipe yagendaga areba utwo tuntu agataruka igiciro cye kiragenda noneho afite release leta noneho fata nyine umukinyi utandukanye na equipe itamushaka niko itabara ko yakiye equipe yawe ko tubona yaguze abadefanseri bameze gutya na gutya profile ya Congo Brazza Congo Kinshasa yanze kukongera ku Mamadou Zone APR nyine bareba transfer market y'abakinnyi APR nayigura yakwakongera gute kirema kabere ka offer yape bagaseka bati uzo yangi urumva abasamani je bagucuruza urumva ariko wowe ufite ikibazo ikipe yawe nayo yera kugizaho dute wenda yayo gwaye offer ko wumva yimuhaye mu kwezi kwa mbere byibuka kugira ngo yongere kugiye cyande cya Elirari kirema agenda tagaciro muri Tunisia Club Africa yamushakaga itangiye kubona ko bamutsindira ba manager ba Miri Sport APR guza mu defense rumeze gutya igufite ikipe ubwo byangire byo ntago nkeka ko byagira impact kuko umukecuru ko atayishaka nawe cyangwa ari izindi ziri kimusha Elirari bwa kontra ye na Elirari kubitarabaye sibyo Elirari gatangaza buri Elirari yamwica isoko cyane buri Clement shoko usanga ari wasesha amasezerano ariko Elirari gabe yutangaza ko ari wasesha amasezerano ariyo yamwanze kuko niyaga ikipe yaba yaragwaye mu $130 by'amadolari muri season hagati inyuma ngira nibwo gutanga kontra yawe umwumvikano uri free agent for the course ibyo ntabwo ni ingaruka Clement rero byagezaho atanya no gushwana aba manager babwira ati se kwe kimwanisha umwanya amazu umwanya hano kwe kinasinya atanya kubona ko offer zose zimo zirapfa Tunize mwambwiraga sinsinya ni sinsinya nabo batanya kubona ko umwana atanya kubashira pressure Clement rero byaje kurangira Faustin yemeye gusinya Samuha ku mafaranga 30 y'amadolari bivuga ko bishobora kuba n'imyaka 3 ariko bakongera handi make umushahara wenda ukazamuka bitewe n'uko azicyo bayitwaye nabonye utangaza ko ari umushahara wa 5 mbere yuko rero APR iza kurekura ibyo bindi byaza ari leta n'ibiki byose ubwo wenda mbere yuko urengaho kuri ibyo by'amafaranga nabibaze mbona bihura n'ibyo wenda bagukotinze ko nabonye nkuru ishobora kuba ari we wayibreakinze bwa mbere bamwe bagiye bayikuraho bavuze ko amasezerano yiwe afite agaciro k'ibihumbi 230 reka nkotinge Jarike imfura yacu sibyo yavuze ko iyi kontra ye mu gihe azamara izaba ifite agaciro k'ibihumbi 230 nabibaze numva bijya guhura n'ibyo byawe ya n'imyaka 2 na Jarike nibyo yabaze niba utubwira ko bijya guhura ahubwo bishobora no kurengaho niba bicunge neza none mutangaza hagiye aravuga ko si 60 yakuba imyaka 2 ariko si 60 yayabonye rimwe yaba ari rimwe byaba ari 180 keretse niba n'umwaka utabazamuhandi byaba ari 100 nyine yaba ari 180 contract validité y'imyaka 3 basemo option y'imyaka 3 ni imyaka 2 ishobora kongerwaho undi mwaka wazanyira andi mafaranga ayo muri ayo ngayo hanyuma wafata n'imishahara yiwe niba ari 5,000 niba ari imyaka 3 byahita bihura imishahara ye y'ibihumbi 120 ubwo ni 180 imishahara kongeraho 60 yari 240 byahita bihura 100%. Urumva ko byahura Sidiro mbi ariko Sidiro mbi cyane nziza dukugeranyije ngereranyije icyambere mu anterime y'amafaranga ni meza
icya kabiri ati amafaranga yose meza ahubwo wenda kuri Aperi kariyeri mu propoje ibihumbi 150 y'amadolari. Aperi yatanga ku myaka ibiri oya byo ntago ariko nta gap irimo nini kariyeri nicyo cyambere cy'amafaranga uzwa nangana angana ari hanze no mu Rwanda waba uri kabiri ari imisoro ari depense zo hanze nawe uri ibyo byo aje muri championnat n'isiriyo irakomeye wenda ishobora kumwe expose on season expose nuza Casemiro nubwo yanagiyeho nawe yarangije kuzamura urwego avuye muri Libya asa nkaho yazamuye muri Libya yaravuye muri Tunisia Libya yagiye agaruka Tunisia ukavuga ko wenda icyo kintu cyatuma yigaragaza kuri career wise byashoboka niba abakinnyi babitekereza avuga ati wenda kuri career yanjye ndumva cyagukira muri champion ikomeye ajya kuri mufite imyaka kwa cyari mutoza wacyari muto afite imyaka nk'icumi yo gukina ikindi hari n'ibyo abakinnyi bagerageza avantire nshya ushobora kuba avuga ati wenda muri aperi nta gishya ndimo ndabona byo nayikeneye byari ibyo ku hari igihe umukinnyi agera ahantu agastakinga agahagarara ahantu yarageze niyo improving ariko asohotse agiye muri challenge mu kindi gihugu mu wundi buzima akaba aribwo yazamuka ikindi na Valerie bya bindi abakinnyi bagiye bavuga ku rwego rwa national nawe ni umukinnyi uri buze kubabarwa nk'umukinnyi ukomeye kandi wa national iri nayo yamiteje amanota byari biri urumva rero akina hariya n'aba arimo arakina mu Misiri ari titire arajya amanuka ari ku rwego rwa manzi araza gutanga challenge kuri aba defense kuko bararebaga bari mu ikipe y'igihugu bareba defense ugasanga ni ryari tuzabona Manzi Thierry yanyeganyejwe Mutsinzi Ange mugerageje kuzana ikavita bijyanye na career ibyo byaba bizima byamuvugira byamufasha ushobora nabyo rituma tuvuga gutya bizaterwa niba zakina ubitse nuko azitwara bitewe nuko azitwara bishobora kuzamuzamura muri career ibyo ijana agiye muri Sima gakina ni ikipe izi n'ibikina championship playoff ubwiza amakipe 7 ya mbere ntago ari ikipe yoroshye muri ya championnat Misiri n'amafaranga ifite n'abakinnyi bakomeye ifite anigaragaje ashobora gukina yo mwaka umwe agahita niyo turi kuvuga Selamika yamushakaga none kamubona muri championnat burya birora kugura umukinnyi uri muri championnat kurusha kugura umukinnyi baguhaye ariko biramutse bidakunze ariko amahirwe menshi kuri Clement ni ugukunda Clement ni umukozi cyane ko turebye parcours turebye ubuzima Clement hari igihe yageze muri aperi cyagiye arwara indwara akajya kwivuza gasa Clement nabonaga aguye burundu completely ahashobora no kuba yasohoka muri aperi ariko uzi ko uwo mwaka agikira aribwo yese agaruka muri aperi agahita ashining nanone ariko nkeka ko niba tubyemerana ko yari muri aperi byaramufashe kiragiye kuko sinzi ko ikipe nyazari kwemera kumwihanganira kirageze kwemera zikamuvuza zikamutegereza paka yongeye kujya kuri Revariho ni amakipe make mu Rwanda bikora akenshi bahita bakureka iyo uvunitse umwaka ni ikihe kipe mu Rwanda kigiye itegeza umukinnyi amezi 6 ahubwo yani Rayon Sport yavuje Fani Nganye bikahita umurekura ubu amasezerano yese arangiye nese arangira murekura ubu ariko atararangira yaramuvuje yaramuvuje kuko aragisiganya umwaka umwe kiri hariya hanyuma je na Clement Regara agifite amasezerano yahise yarangiza asinyanga yejo bundi yabanje atera mu mwaka wuhe wese garangiza nyine yagarutse ariko bamuvuje aperi yamuvuje abayobozi risharaje asanga Clement nago cy'amahoro finali kandi shari yari yaje kukireba ari bapropose kwa president urabibuka finali cy'amahoro Rayon Sport itsinda aperi aperi yaraje itaya 50 million akina rwaye cyane aperi rero mu miliyoni enye ko yabona gatarayi sibyo ushara wa miliyoni enye kiragiye ataranakira nubwo yatangiye season yayitangiye nabwo yatangiye atarayitangira abantu bavuga ngo rwaye bikibirwa bavuga ibintu byinshi ngo baramugize nakubwiye ngo hari no kuba ko kwihangana gutegereza nta makipe make yapfa kubikora ahubwo se amakipe yemera gusinyisha umukinnyi arwaye namba ari muzima zirabasenyisha polisi se nibasinyisha ariko ntabwo babikora babizi kubwira umukinnyi wasinyisha press bamusinyisha batabizi Ago Brevoro yayije amatara yaje ari kini yari yaratangiye gukina
yavunitse muri polisi yavuze n'umukinnyi n'uza n'umunyezamu yaje aramuvuna arimo arakina ntabwo byibuka se Peter yavunitse umunyezamu niwe munyezamu amuvurira nimwe mu Rwanda ipfa reka da bahita bakoreka bahita bagenda ntabwo bavuga twebwe tuti kugira ngo izane umwataka yari gutegereza foul nganyira muzi ikamurwaza rwaza ikamuha imyaka 2 rega na directeur technique yaravuze uyu mukinnyi igihe gitagatsira ibitego bingana gutya n'umukinnyi mwiza kuko uranamuzi ijana ku ijana rusaba rumuswa kubera kavunitse umwaka ukamuvuza akakira neza masezo yamuteza amezi 3 akazakira ibyo batangira sezo urabyuka yakinye match ya Pyramide Retour asimbura iyo sezo yayitangiye ari umunuza bategereza kuba azakira ari unusu ukina nandi na Benjamin cyane barabyihambiranya barabyemeranya ariko nyine yakize aho umuntu aratwunganira tubwiye ko Clement tubibare neza Clement yatsa ari amafaranga amaze umwaka akina neza si cyo gihe mutangaza si cyo gihe bavuze ngo Clement ngo yagiye Rubavu ngo yarabuze none se nkubwiye Faustin uretse gato mutaza uribuka igihe bavugaga ngo aperi kumushaka kuri telefone namubura reka nkwereke umwaka yakinye neza fata uretse ubyumve hari sezo rwabuhihi bakina nkutsinze urantsinze ntabwo nkutsinze rero ngiye mbigusobanuriye buriya ibintu byanjye bitabigaruka Clement kuri Froge ntabwo Clement yari umukinnyi uri muzima sibyo aperi kwa Froge sibyo nibwo yahise Froge atajya kumukinisha wena inusu yicaza Benjamin urabyibuka yaje nyuma maze gukina ni Pyramide ya mbere kwa Froge ibyo atsinda 6-1 asimbura kuri 6 uramwibuka icyo gihe ariko yari atarakira neza uwo mwaka ukinye neza ntabwo ukireze kwa umwaka wanuza wa Dariko nibwo yatsa amafaranga oya nyine nkubwire ariko yari yateye sezo nziza oya ntabwo sezo yabaye nziza kandi yatowe nk'umukinnyi w'umwaka niyo ya Dariko niyo yabaye nziza amaze kubona $50,000 niri ya Froge yajyaga no mu hagati twese twaratunguwe twaravuze tuti Clement wari wararwaye agarutse aricyo guti yabaye nziza nayo ntabwo ariko baramubaze ngo mu ndange ibiki ngo arwaye yamaze igihe kinini adakina muri kiragiye wa mwaka agaruka ari hejuru yagarutse ajya hejuru umwaka none ikurikiye iba nziza cyane niyo mpamvu naguye ngo shite libre niyo itumye umwaka wabaye mwiza nuri yabayemo umukinnyi w'umwaka cya Dariko kandi yaragifite cyagiye yarafite amasezerano ubwo umwaka wa nyuma warangiye urangira nabi ahubwo mu gihe cyose yakiye muri apenya yakunga kuzeri wa kinena umwaka niwo mubi yararwaye umwaka wa nyuma niwo mubi cyane ariko nujya kureba impamvu uyu mwaka umubereye mubi nibyo twavuze kuva kuri deal yavuzwe cyane yatangiye muri Sekafa ariko bamusema ikipe y'igihugu Ifosa ajya muri Afrika y'Epfo ntabwo yarameze neza ajya muri Sekafa nabwo umutoza atanyuma ati uyu muntu arantsindisha muri Nyirabahizi nibwo yatangiye kumusidikanyaho ariko bashyiramo Usuwani nawe akaba Usuwani ko ari match bamwicaje bakinisha Usuwani atanga umupira kwa Pierre batsindisha igitego kuri Yanga kuri Yazamu bajya muri Sekafa nabwo ramwicaza nabwo ajya guproteje umupira Usuwani batsinda igitego barongera bati Usuwani nawe se karunga nawe umunyabazo urafata umunyamahanga none wowe umunyabibazo gutya mubigende gutya Clement sezo y'umwaka yari mu bibi byose yabaye muri aperi nawe umubaje ngira ngo interview yakuga ati umwaka wanjye shaka kuba wenda nteka ko nicyo nanavugaga ndewe ndi ashobora nawe yaratewe nuko atari ashaka gusohoka akaba atarasohotse yarerekizemo ko ariko twebwe hari ikintu tuvuga ntabwo imvune ibikuraho ubushobozi bw'umukino kandi dukuze igihe cyose Risi James niyo yavunika ati ufata utabivuga muri context ngo tuvuge ko uyu munsi Clement yasubiye hasi apeni si yashaka kongera bwa mbere kandi amafaranga menshi twanabivuze hano iri kuba amafaranga se ukitavuze ibyo bivuga nka information cyangwa ibyo turi kuganira ariko Clement top defender oya ngende mvuga niyo mpamvu nkubwira ngo nuko ari aperi kuko aperi ndakeka 100% simpanura iyo nka Fall nganya za ko ari umukinnyi wa aperi
akaba yaragize saison nk'iriya nziza kuriya akaba umwe mu bameri bitera akaza kuvunika uyu munsi ariko bamupropoza andi masezerano Mbawoma se byagenze bite Mbawoma ntiyakinaga pe baba baraga imyaka ye Mbawoma iki Mbawoma Mbawoma niyo yaravunitse yagarutse nyuma faze retour yagarutse nagitega tsinda kubera imvune baba baraga imyaka batesuye inyuma none se mutanza wibwira ko iyo phone nganye nawe agaruka sibyo akiva mu mvune akongera agatsinda ibitego niyo yakongera akavunika reka ntabwo ari kumwirukansa nuza mpamvu bakritika Watara yabaye top scorer w'ikipe urakoze cyane usanya Watara uretse gato Watara yaraje aratsinda umusubirizo arangije aravunika ararwara bisanzwe nyuma yo kurwara hacama agahe gato ntabwo cyabaye igihe kinini yamaze imikino nk'itandatu nawe nta kibazo ntabwo ari amezi nkangahe oya amezi yari amaze ahubwo nuko imikino adatsinda yamaze imikino nk'itanu adatsinda cyangwa bamweterega uziko yagenda agakina agasimbura agakina iminota 10 abantu bakibaza bati se bamugarura buhoro buhoro Watara batari kumukinisha nawe urabiza wageze ngo Watara nawe kigenda Osman namurusha twaraganiriye kuvuga ngo abantu barabibashijeho buhoro buhoro paka no mu mukino wa karindwi n'ubu urabizi ko ariko je ntamwemera neza si bisanzwe je n'ubu simwemera none ko kumutanga urugero tutamwemera oya muzanyemo twari yarazanye iby'imvune ariko Watara avuye amaze gukira yaraje arongera araprovinga ariko nanone byose kwihangana byabaye nyuma nako byose straight ntabwo yaje gutsinda ikindi dukuze turimo guhuza ibintu bidahuye kubera iki mpamvu uvuga ngo nibihuye Clement ntabwo yagize imvune nk'iriya y'amezi nk'atandatu sibyo kagira imvune y'umwaka akura kwa phone ngaye iyo cyagiye bwa mbere sabaze igihe n'ikimenyimenya none se mutaza n'uburyo abagarura sibyo uburyo umukinnyi uvuye mu mvune agaruka azif apera ari ibikora yonyine phone ngaye agaruka igitekerezo cyanjye uri kumva mutangaza phone ngaye agaruka kuki yasongera akaguduka tugende umwe umwe kuki phone nganye agaruka yasongera araguduka kubera ko kubera ko ariko amagambo yavuzwe uri uko cyavuzwe ngo phone nganye ngo aranga gukina ubwo bari kuvugana ngo namukeba ntabwo amagambo yavuzwe cyangiragiye kandi bigaragara ko atarakira neza tugende nanjye mu mwanya impamvu byavuzwe nuko no muri aperi nabwo biravugwa n'umupira wo mu Rwanda ni kumeza byavuzwe ko turi kuvuga imvune ariko byavuzwe ko Clement ngo yanzaga gukina bishaka ibyo sijyo biza yakoze imyitozo ariko gato byihorere na phone nganye yabaga akora mu nzove ibyo mu Rwanda ni ku mupira wacu teye ikinyoma kibaho nje cyo nanyumuzaga nicyo uri kuvuga azifa pera ariyo yonyine ngo umukinyi ngo yavunika ngikamugumana dufite ingero babwirunze Bakame yavuye muri aperi gute Bakame baramubagishije arakira urumva arakira ubona bazanye kwizera uri ku rwego umurusha mbese yaramurusha kwizera yicije ndori talent wise kwizera yarushaga Bakame muri isonga uzanye umwana ukibona wese muri national ko yamwicaza Bakame yatandukanye na aperi kuko yavunitse impano ye ntawe yari yagiye n'ikimenyimenyi buretse gato n'ikimenyimenyi yaragiye muri Rayon Sport ayitwaramo ibikombe n'ayo matsinda akina n'amatsinda yagejeje 2019 yatwaye mu gikombe 18 amatsinda ni yakinye se yakinye nyine Rayon Sport yatwaye igikombe kujya mu matsinda yakurikiye byose birangira hari n'izo yakinye yakinye 3 ze muri Rayon yikubwira kuri ngiye bana umukinnyi bare kwakira umwana kwizera Olivier urumva wamagana kwizera Olivier uhamagara na Bakame bombi ni inshuti zanjye na Ndori wewe urizi ko ari inshuti yarabizi posta abayigiza nkana nyine abayigiza APR Football Club uwitwa kwizera yasinye kasa dushwana abizi yarabikubwiye wowe ubwawe kasa kwizera yasinye polisi afande Alex ndamubwira kwizera yasinye polisi arambwira ati umwana mubiki wawe nta kontara amafaranga ya polisi ntazayafate nge nzamugura sibyo kwizera yari umukinyi umaze kubapushinga muri equipe nationale Bakame yaravunitse ari we kabiri kuri Ndori igihe cya urabizi cya Mico Minutini na Bakarekezi 2012 kwizera yarahamagabo cyagiye tujya muri za turiza twakubitwa ibitego byinshi cyagiye bavuga ngo Amavubi gukina nka Brazil aramuzi ntabwo tumujyaho kwizera Olivier yaje ari umunyezamu wa kabiri kuri Ndori muri national no muri APR
bapera avuga ati bakame ntagomba ese urumva kuguma waguma ufite Ariko ndori Bakame yarazize ufite kwizera Oyayi, baramuvuze. Bakame yavuze ko ari umukino ukomeye ufite ndori niwe ubanzamo ufite umunyezamu wa kabiri wa mwiza kuri we uri no Bakame kuzamuka ntaryamagara. ukiri muto uri kuzamuka wowe urumva ari Emery kugumana wa umunyezamu gatatu, Emery wa gatatu. urumva ari kugumana na Bakame ubwo byari gushoboka none Nemera ahita aza mu kwanza ndori aza nyuma wa ya mbere bakame nuza kwizera akaba wa kabiri kwizera Sekafa 2014 ahita akora amapenaliti ureka penaliti yakuyemo n'uzareza Nyamirambo niwagiye uza kuri polisi niwayikuyemo kuri Rayon Sport niwazikuyemo amapenaliti ahita afatisha umwanya. gusa bari kugora kugumana cyangwa bakame uri ko ari ahita yerekeza muri Rayon Sport agenda bavuga ngo nta yaravunitse reka tumufashe asanga yo General watwaye igikombe cya champion yaramaze gutwara shampiyona Gerard ariko Rayon Sport ubundi nayo ntabwo yari ifite nyine abanyezamu bakomeye nyine niyo bafite abanyezamu bati tugiye gufasha bakame turebe ko Gerard ko ntabwo bamwemeraga cyane bari bamaze kwirukana Nzarura Marcel babyibuka yari batsindije match oya babanje kwirukana Ndanda bakurikiraho Nzarura Marcel nawe baramwirukana avuye muri kan urumva kandi Nzarura Marcel Kandi ibikombe byinshi Rayon Sport twari bitandafite abazamu bakomeye nyine nibaza Nangwa Success yagiye. nitujyaho Hari igihe yari ifite Mazima. yawe nakubwiye ngo Mazima kase ntiyarakomeye ntabwo ari wo dikora iyo babwira umuntu mujye mutegereza umuntu mu mwanya Rayon Sport witwa ko yateje muri yatsinzwe match ya Yanga bahita bamwirukana ukanye bajya kuzugura Pave Pave yatsindwa match ya Singida bahita ni ibintu byo kujya kuri Rayon Sport ninjyeho ntabwo nshaka kubivuga nonaha ariko icyo cyabaye Bakame baramubwira ati genda kuko babonaga ko Olivier Kwizera ni wa kabiri kuri Ndori ni umunyezamu wamugaye mu kipe y'igihugu Kwizera azahita yika Ndori Ndora buri mwanya Kwizera match bamujijura yibuka igikombe cy'amahoro kari yabonye deal muri South Africa Pierre amuteye umupira wikawugarura bakabatsinda igitego umwe mu bavugizi ba APR bakajya kumukasa bakamuteranya n'abayobozi na bamwe mu bantu ko yari afite deal South Africa ari yagiyemo nyuma yabanje guhita ajya muri Bugesera yivuyemo avuye South Africa muri bamwinye visa yabuze visa APR yamufashe kujya muri visa muri Uganda Kwizera yabanje kujya yagiye Uganda South Africa atajya South Africa nibuka ko avuye muri APR yagiye muri Bugesera n'amashami kamarade sinjya muvugaho kamarade tugiye mu kigo rwose umunsi urarekura cyane yabuje amahirwe Kwizera icyo kintu niwe biteye kamarade n'undi munyamaguru wari umuvugizi wa APR amuteranya na Kwizera n'ubuyobozi Kwizera ajya muri Bugesera amashami aramutwara ava Bugesera ajya South Africa agiye na bisi Kwizera uzambaze ngewe mfite na chat nabikwereka muri news yabaye South Africa na bisi bro yagiye South Africa na bisi yagiye Tanzania yagize Zim iyo story ndayisi yaciye Tanzania Mozambique ajya Malawi Mozambique Zambia Zimbabwe niho yinjire South Africa ngaciye hasi ajyayo senyenge ngo n'ibintu by'imicanga nyinshi kandi ngo ajyayo umva story yuko nayumvise Kwizera ngo yagiyeyo nta kipe afite burya ngo yagiyeyo nta kipe none se aragiye mu biki muri test yagiye hari manager baziranye uwo manager wamubonye u Rwanda rwarakinye na Zambia wari manager wamubonye u Rwanda rwarakinye na Zambia na Zambia ariko ngo utuye South Africa aramubwira ati fata nimero yanjye ya telefone yamuhereje Bugande amushaka visa nado dukuze byari ubwiyahuze ngo ajya South Africa ngo agezeyo ahamagara uwo muntu urumva bamuhamagaye ngo uwo muntu ngo yese amubwira ngo mfite amakipe 3 urajya mukore test ngo iya mbere yakozemo test yese ayitsinda kandi ngo yasanzemo umuzamu wa Cote d'Ivoire wakinaga ikipe y'igihugu wa Cote d'Ivoire uriya wakinye nawe na Mazembe yakiniye Free State niyo yakiniye bwa mbere ayanga yese apangura ama penalty ngo yabasanze mu pre-season bwo twarimo tuvuga rero kuri Clement tuvuga kuri Giro uravuga uti wenda ibya APR yamwofaringaga sibyo abonye ariko Jado dukuza ati